benshi mwamukunze muri filime zisobanuye ku izina Yanga. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Nkusi Thomas. Yavutse tariki 17 Ukuboza mu 1980. Ku itariki 17 Kanama 2022 nibwo inkuru y'inca mugongo yamenyekanye ko Yanga avuye ku isi y'abazima. N'umugabo benshi batazibagirwa kubera urwenya rwinshi yagiraga mu gusobanura filime benshi bakunze zitwa Agasobanuye, kubera ko zabaga ziri mu ndimi z'amahanga akazisobanura mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Uyu munsi abareba filime zisobanuye harimo ababiterwa n'uko batumva indimi z'amahanga izo filime ziba zarakinwemo, nawe icyiciro cy'abandi bantu bakaba bumva izo ndimi ahubwo bakurikiye urwenya rw'abasobanuzi bashyira muri izo filime. Yanga nawe ari muri bamwe mu batangije gusobanura filime, ndetse nyuma yo guhagarika akazi ko gusobanura filime uwavuga ko uyu mugabo yasigiye benshi irungu ntiyababeshye, kuko ari mu batumye abandi basobanuzi batandukanye bibonamo uyu mwuga uhereye kuri barumuna be bavukana Junior na Sankara. Bose basobanura filime barabyigiye kuri mukuru wabo Thomas wamamaye nka Yanga. Ufate umwana twerekere mu mujyi turaza kumera neza, turabyumva. Uyu munsi turagaruka ku bigwi byaranze Nkusi Thomas wamamaye cyane ku izina Yanga. Ni mu kiganiro Amateka cya Genesis TV. Nitwa Beric Munyeshyaka, mbahaye ikaze. Abariwe ko ari benshi mani bariwe n'inzuki kabisa mama we, niba atari amavubi cyangwa ibivumvu. Ku itariki 17 Ukuboza mu 1980 nibwo Nkusi Thomas mwakunze nka Yanga yabonye izuba, ndetse ku itariki 17 Kanama 2022 nibwo yavuye mu isi y'abazima afite imyaka 41, bisa nk'aho umubare 17 atari umubare mwiza kuri we. Umwuga wo gukora filime zisobanuye Yanga yawutangiye mu 1998. Icyo gihe yari afite imyaka 18 gusa, yiga mu mashuri yisumbuye. Ndetse aha niho haturutse izina Yanga, kuko abo yasanze muri uyu mwuga bandi bari bakuru cyane kuri we. Nk'umusore muto icyo gihe yahisemo kwiyita Yanga, bituruka kuri Young bisobanura umuto. Filime yasobanuye zamuhaye igikundiro n'ubwamamare cyane mu bantu bose bashoboraga kumva neza ururimi rw'Ikinyarwanda. Ndetse icyo gihe yashinze kompanyi, ikigo cye bwite gikora ibigendanye no gucuruza filime zisobanuye, akita The One Video Library. Si ibi gusa, kuko uyu mugabo yagize uruhare rukomeye mu kwita amazina abantu n'ahantu no kuyamenyekanisha bikomeye. Ntuye ikabuga ndibuka nabajije umuntu nti hari hakurya niyo ati ni Nyakariro, nti guhera uyu munsi Nyakariro njye kwiteza imbere. Nuko Nyakariro natangiye kuyivuga ariko nta bindi bintu kiradiya nayira aho hafi ndi hafi aho iza kabuga. Nanjye hari ibintu bijya binsetsa ukuntu mba narahimbye ikintu kigafata imbaraga kikagera kuri uyu munsi bakikimuka. Si amazina y'abantu gusa uyu mugabo yaremye, ahubwo n'ibindi bintu runaka yashoboraga kuvuga, yigana nk'inyamaswa runaka ibyo zivuze bitandukanye, mu rwego rwo gukomeza guha urwenya abakunzi ba filime zisobanuye. Narabihinduraga, umugore yavuga nk'amwigana. Njye nari nzi no kubona imbwa. Hari filime nakoze yitwa 300. Iyo 300 imbwa zaryaga abantu mu ishyamba, abantu bagiye mu butembere mu ishyamba zikabarya. Noneho rimwe ndibuka ijya kurangira abantu bagiye mu bwato ari bake cyane, abandi bashize. Imbwa zirabakurikira zigeze nk'aho ubwato buratse buragiye ziricara, ndazivugira nti abana b'abantu basize abana b'imbwa. Ukabona neza ni imbwa ibivuze bitewe n'isura. Buriyo ntawakwibagirwa amazina menshi uyu mugabo yahaye abahanzi
nka John Polly, Boris n'andi atandukanye. Byose yabikoraga mu rwego rwo gushimisha abakunzi bareba filime ze zisobanuye. Yakundaga kubabona bafite akanyamuneza iteka. Gusa bisa nk'aho agasobanuye atari akazi yagombaga kumaramo igihe kirekire, kuko nyuma abantu bose baje kumuburira irengero ndetse arekeraho no gukora filime zisobanuye. Icyo gihe nyir'ubwite we avuga ko yahinduye umukoresha. Umukoresha we yavugaga n'Imana yamukijije ubwo yari arwaye ikibyimba mu nda kikaza kuvamo kanseri. Icyo gihe yakize mu buryo bw'igitangaza nyuma yo kwiyegurira Imana akanahura n'umukozi w'Imana. Nari narakijijwe ariko ntaramaramaje. Hari abantu bakijijwe batamaramaje, ariko uyu munsi ndagira ngo umuntu wumva ubutumwa amenye ko Imana ikora, kuko yankoreye igitangaza. Bya bitangaza mujya mwumva ngo hari abo yakuye mu muriro, hari abo yakuye mu rwobo rw'intare, jyewe yankuye ku rwandiko rw'urupfu narandikiwe Satani yanshyizeho. Mu gushakisha Imana, uyu mugabo yavuze ko nta dini imbere yagiraga abarizwamo, kuko icyo yashakaga cyari Imana gusa. Nyuma yo gukomeza kurwara mu nda cyane, yanga yiyemeje kujya kwa muganga. Baramupima kuko ngo yumvaga ahura n'ubushye cyane mu nda, bakamuha ibinini byo kunywa ariko byashira kokerwa cyane. Nyuma baramusuzumye basanga afite ikibyimba kinini bisaba ko abagwa. Niko kwiyemeza kujya muri Afurika y'Epfo kwivurizayo. Aha akaba ariho umugore we yakoreraga. Ageze muri Afurika y'Epfo baramusuzumye bamuha n'imiti ya kanseri agomba kunywa, ikica uturemangingo twa kanseri mbere y'uko bamubaga, ngo kuko bagombaga kumuvanamo igifu. Bwa mbere yabanje kuyinywa, ariko ageze aho yifuza kubonana n'abakozi b'Imana. Yiyambaje abakozi b'Imana batandukanye, ashaka gusengerwa n'uwamenyekanye cyane muri Nigeria witwa TB Joshua. Uyu yamenyekanye cyane mu gusengera abantu no gukora ibitangaza. Gusa uyu yaje gupfa mu 2021. Yanga mu gushakisha uyu mukozi w'Imana ntibabashije kubonana, ahubwo yiyambaje uwitwa Robert Kayanja wo muri Uganda. Icyo gihe hari mu 2018, gusa mu gihe batari babonana ngo mu ijoro yabonekewe na TB Joshua amubwira ko agomba kwizera agakira. Undi munsi abonekerwa na Kayanja amukora ku gituza amubwira ko akize. Bukeye uyu mugabo yasubiye kwa muganga ababwira ko atifuza gukomeza kunywa imiti bamwandikiye ndetse ko atifuza kubagwa. Benshi mu baganga bamubwiye ko afashe umwanzuro mubi, ko ashobora no gupfa. Gusa mu buryo bw'igitangaza baramusuzumye babura kanseri mu mubiri, ahubwo bamubwira ko arwaye igifu bisanzwe. Turakwibutsa ko Nkusi Thomas ibyo yakoze hano ari uburenganzira bw'umurwayi, kuko umurwayi wese iteka aba afite uburenganzira bwo kwanga guhabwa ubuvuzi runaka cyangwa kwanga kuvurwa nko kubera impamvu runaka. Kuva iki gihe uyu mugabo yiyemeje kwiyegurira Imana, kuko nayo itigeze imutenguha ikamukorera igitangaza gikomeye cyane, aho yamukijije kanseri y'igifu mu buryo butangaje. Ndetse na mbere gato yuko ava mu mubiri, iteka ryose yakundaga gushyira Imana imbere. Aha hari amwe mu mashusho aheruka kugaragara mbere y'uko apfa. Gusa ikintu yashyiraga imbere ni Imana, no kuvuga uburyo itahwemye kumukorera ibitangaza. Halo, Yesu ashimwe, nongeye kubaramutsa mwese. Muri iki gitondo nongeye guhura n'umukozi w'Imana Pasiteri Mutama. Arabaramutse. Kombere gukomere, Yesu ashimwe cyane, amakuru mukomere. Yesu ni umwami rero, twongeye guhura nyuma y'iminsi myinshi, duhuriye hano South Africa, turi Johannesburg. Anjyanye ku kibuga cy'indege cya Oldtambo International Airport. Ubure nuwo aratwaye kandi asiga ahamaze igihe kirekire, niwe asigaye akorera business no mu bindi bihugu agenda. Ariko nongeye gushima Imana ko nahuye nawe, tukaba tuganiriye byinshi ariko byerekeranye n'umurimo w'Imana ndetse no gukorera Imana. Ndabaramukije rero kandi ndabashuhuje, nawe arabaramukije. Imana ibahe umugisha kandi bakomeze mwese. Shalom to everyone. Shalom, everyone. Yeah. God bless you. God is good. All the time. Yeah.
Yanga yari yaramaze kwiyegurira Imana ari n'umukozi w'Imana ukomeye cyane. Mbere yo kuva mu buzima, uyu mugabo yasize avuze amagambo akomeye yerekeye Imana ndetse yanafasha benshi mu buzima busanzwe. Yagize ati, iyo upfuye utazi Imana, igikurikiraho ni ukurimbuka. Arongera ati, abantu bibagirwa vuba kuko iyo bamaze kubona ibyo basengeraga baratana. Insengero zikwiye kuba nyinshi kurusha utubari tuvuka buri munsi. Arongera aravuga ati, iyo uri icyamamare amagambo uvuga aba akomeye cyane kurushaho. Urupfu n'ubuzima biri ku rurimi, kuko abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana. Numenya ko ukurikirwa n'abantu benshi, ujye witonda uvuge ibyubaka imitima. Iyo udafite Imana, ibyo watunga byose uhora wumva ari icyo ubura. Yanga yakundaga Imana kuko yamukijije mu buryo bw'igitangaza kanseri y'igifu, ndetse nubwo yishwe n'uburwayi bwari butandukanye cyane n'igifu, kuko umuryango we watangaje ko yapfuye azize uburwayi bw'umwijima. Kanseri yo yari yarayikize mu buryo bw'igitangaza. Tukwifurije kuruhukira mu mahoro, Nkusi Thomas.